Tugumane. Wanjye yagize like ebyiri ra. Zaziriye. Kurakara ubona hari ahantu bizakugeza ra. Wazajya wishimuka kananyuzamo ugaseka. Ariko ubundi Teogene uba ubona wowe ibintu bibera muri uru rugo ari byo kwirirwa umurata. Teogene! Teogene uguhamagara rihera. Ntabwo ari wowe wantumva. Ntabwo nitwa Teogene. Witwa nde waje umbwira ngo witwa nde? Igihe mbaga niyori naho mbaga Teogene ze. Nta niyori nta Teogene niko niyo. Ariko se bimeze ute nyine kuko mbona warakaye? Ntarakarase. Bimeze ute? Mba narakaye ibintu by'uru rugo biba byancanze. Shawe amahoro shawe urarakara ese ireshimyeyo. Abura kuja wiha amahoro shawe. Ko tugumane. No. Kurangira umugisha. Ejo turirimbaga baraza mu nsengero. Blood of Jesus. Ibibazo nawe ngo ukireho ibyawe. Umva umaze kumenyera. Ntacyo nkaho turirimba. Tugumane. Kozira ebyiri kubona ziyongera zo ari umwaka. Umva bigiye kurangira tugumane. Jesus. Banyuranye benshi bagushyizemo. Ariko wambwiye nkakubyinira nkakuririmbira ko byose mbishobora. God have mercy upon us. Kuririmba byose ubikore nyine ndebe. Ubwenge byose ngo urabizi. Bivangavanga. Bo. Akahe rero ndakuririmbira. Ndirimba ko ushaka. Akubona keza kari butume stress ufite igiye. Bo, ntacyo bakuririmbe. Ariko baje bavuga ngo No. Ugira n'ugire ibintu byo kugira naba baga ari byiza. Bakagira gutya. Tugumira, tugumira. Tugumira, tugumira. Ndimo ndakubona mikazugumira ni ukuri. Aritwan. Ntabwo biba bikomeye. Hari n'abandi baza bavuga ngo God have mercy upon us. Inana ese waje tugakine iby'abana teto kweto. Kwete nanjye ndi umwana ndi nyanga ndi manyanga. Ndetse ibyo bintu baba barabizi. Ntawe usetsa z'ubwo koko igitondo si kibaye. Madamu. Cyakora niba nawe ariko ntukamenyere. Usetsa ntabwo rugakumenyera. Ubu ufite amafaranga wishyura umuhanzi kugira ngo azabyine. Wese ashaka kumwishyura angahe? Imbyino mbyinyo nziza ari ubuntu. Ko wazaza ureka ibintu by'ino igira hano amafaranga. Aha turashize noneho. Shyiraho amafaranga sha. Njye mbaye sha. Shyiraho amafaranga mubyiniye hano n'izungu. Uzi kubera amagambo yavuze mabi. Zero. Zero. Ntabwo byavamo rero wa mugore. Nyishyura amafaranga yanjye wa mugore. Wowe uranyita sha. Wanyishyura amafaranga yanjye. Ubu uri muzima. Kandi ntabwo ubwo. Kandi wanyishyura amafaranga yanjye. Yitsindagira. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Umudamu wa Sariko. Ngo n'uwa so n'uwa nyoko. Nyoko nawe. Cyane batari n'uwa nyoko n'uwa nyogokuru wawe. Cyangwa bakubwire rero wa mutindiwe. Mutindiwe ugatindikwa mu bikarito. Reba hano. Reba hano. Ndaza kukwirukana. Ndikureba. Shabuja ngo nuko muri studio kwirukana. Wamba wa mugore. Shabuja wawe ntagiye kuza. Yarase ndi umukozi wo mu rugo cyangwa ubwo wowe shobuja. Nakumva ndipanga. Undi kubona umugabo wawe abari kugira kubabaza bahave tugapanga uburyo ki twamubaza natwe ra. Gute? Tukamurakaza akarakara. Bimbwire rero iyo nama ahubwo. Tukavuga ngo ngaho ukaza ukavuga ngo umucaga inyuma nyine kuri njyewe umucaga inyuma kandi nanjye ubigukorera neza. Haya wambwiye ngo witwa Imbaganiro. Iyo nama yawe ndumva iyo nama yawe ifashije koko. Irafasha umugabo wawe kariya kabwa uzi ko kaba bravo. Kera ni umugabo wanjye witonda. Ibyo byose niyo twabipanga ariko ni umugabo wanjye. Reka aragushavuzaga ukagira ngo nyine arabikora ariko sinabigenza. Rero dupanga uburyo twamubaza. Nasi ubwo wowe n'iki n'iki uzi kubikurikirana. Ndavuga turakwakwanya. Abona tumaraho. Wabona mpungiye ubwaye mu kigondo. Bakubwira ngo none se reba hano bikoranye nk'abakobwa na bangahe? Abakobwa babikorana n'abakobwa raja babikora gute hari? Mva cyakiri mandandari. Mbikubwira ntabyo uzi. Ukwakwanya ibiki? Ukwakwanya ibyo utazi? Ndakubwira ngo turakwakwanya. Uri gukwakwanya amabuye ariko. You get it? If you don't get it, forget about it. Urabura kugira inama. Yewe ntaho nimba ari ibyo. Eshatu. Ariko eshatu. Ziri kugwira ga. Ziri kugwira. Iki nacyo kiye mu mutwe. Like zingahe? Eshatu kuri Facebook. Facebook eshatu. Ariko rero nari mbonye uwo mpungira. No, no. Inzara ragora bahita zica umuntu. Kuko urugo rutagira n'ibiryo se. Wabyutse uhurumba. Turumba se nurumba ibyo natatetse. Wahurumbye ubuntu bwose. Ese ubundi ko utarateka? Shobuja naza aramubwira ngo cyo wahashye se ndateka ibidahari. Ntabwo nabihashye biri hariya. Biri hariya? Birahari se. Birahari nyine. Okay. Turateka sha. Shari ishati ya so, shati nyine ishati yawe. Mugashaka inama nakugishije ubana by'inuza aho ngaho. Nubwo mbona uri ikimahoro. Napfa kubyemera. Ntabwo wumvishe se? Wabyemera. Ariko mu ibanga. Ubwo twacanye inyuma nyine tubyagize. Tuzanabikora ariko ubanza ugira umuntu wakunaniye. Babikora se kugira ngo ni ibintu byoroshye. Ibintu bapfa gukora. Niba ko mbona wifashe utya ni uko uzajya ubikora umeze. Aho bisabaga n'izindi mbaraga ntuzi uko ari ugupfa gukora. Uzazishake. Uzazishake kandi nawe ninsanga nta kigenda cyawe. Ibizakubaho wenda atanakwirukana mu rugo rwanjye. Wareka tukabirekana. Ubwo nkinisha. Tuzabikora. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo wajye bakakogosha ukasubira iwanyu. Ndaje kwisepfuza subaye. Dore kubitekerezaho se. Ibi kitekerezaho ntabwo ari wowe uvuze ngo tubikore. Si wowe ungira iyo nama. Ndi wasanga uri n'ikiremba. Uburyo da? Reba hano ndebe kutareba. Kwakwanyaga. Kwakwanya kandi ntuba utangiye kurira. Reka ushaka. Tena nakukwakwanya naho ari ibintu bikaze. Rero ikihe kibazo? Rwose ko ari ibintu bikaze kukukwakwanya. Ahubwo turisanga hera iminota 24 yose twakwakwanya. Kukwakwanya iminota se? Kukwakwanya ku minota ya telefone yawe. Kukwakwanya iminota. Iminota yose turakwakwanya tugakuraho. Byose by'umugabo wawe atakoze. Ngo ceceka nzibaho gabanya amagambo ntacyo. Nzaba ndeba. Ko nanone ariko bisaba bikira. Iki ni igiki we? Nk'iki ni igiki twamenyanye? Ni yaturemye tutazi ariko tukaba turi. Kuko bimeze nk'igiporoporo cy'ikaramu. Nshaka mbe. Uzi ko bitoroha wa mugore wawe. None se ko wambwiye umuntu urabikorana na rimwe wamenye gute ko bitoroha? Ariko ibyo kutabikora se nyine ni ukuvuga ko natabizi. Vuga ureba hano twirebera. Rugumira, rugumira. No. I don't want peace. I want problems always. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Ngenda mukangura ramparaso. Mwakoze amakipe. Imwe iragenda indi ikaza. Ariko buriya yaranakoze nikoze. Ramparaso sura waru. Ndakubwira bagakwiye kumusimbuza uriya mukinnyi yarakoze ikosa. Madawe ko nta kintu uri kuvuga. Navuga iki se kitabuje? Ushatse kuvuga ko ibyo nabonye ari byo. Ramparaso. Niwe usigagira byose abikurikirana. Ukoze ramparaso buri kuvuga ibikira. Ndikugusimbura se? Nyine nkagenda ukahita unsimbura hano mu rugo rwawe. Nicyo nakuzaniye. Urugo ni urwawe, umugore baramusimbura. Umukozi? N'umukozi? Reka nizere ko ibyo nabonye atari byo. Sobanura sha. Wasobanura ibyo bari kuvuga. Ishati ya so ntumenyere nawe. We twari twavuganye ko nisubiriye ra. Avuga inkuru avuga idahiye. Kujugumira. Okay, bitewe n'ibintu mbonye. Mfite amasegonda 3 yo kubona kiri kubona mwanya yanjye. Waza mugabo wa subiramo. Subiranya amateresi 5. Mubwire. Winkoraho kare. Bamubwire kuko hasoni. N'umukozi. Wa mugore ko akajya muca inyuma. Bari kugira ngo iki? Ngo waransimbuje. Niyo tukubwira ko Kimenyi Yves bamusimbuje muri Rayon Sport. Tegereje ko njya kukuzanira imyenda yawe. Kimenyi Yves bamukuye muri Rayon Sport. Sobanura neza. Ari kubikurikirana neza. Sobanura cyavaho. N'umukozi mbebe imbwa nazanye igikogereza ibyombo. Sobanura. Umva wishiraho wagakozi. Nusigaye ubikurikirana. Ndakubwira ngo sobanura. Ziba aho sobanura. Sobanura. Oh shit. Ako numvise inama. Ndakubwira sobanura sha. Sheri. Je mwakoze. Kimenyi Yves ko bari kumusimbuza muri Rayon Sport nawe. Oh shit. Sobanura. Ngo bivuga ibyo. I don't want mana. I want problems always. Manuka kwa kabiri wazuza bayo mugaragu wawe. Vuga ibyo twakoze. Why are you running? Bakoze ibyo nawe. Garutse bayakiza amakuru. Aha. No. Aha. Turashize. Igitanda cyanjye cyashizemo amavisi. Turajana turabitoza kubera kugicunda mu gicunda. I don't want peace. Ino nyana y'imbwa. Ku mana yanjye Kiliziya Gatolika. Sinda n'umuco nyarwanda rwose. Sheri reka muzanire ibyaha ibyawe. Ngira vava rwose. Kuko nutinda nawe murajyana cyava. Nani we twatuvuganye ngo tujya gusobanura ukuntu tumucinye mu mugabo. Sobanura. Sobanura. Uca hano ndeka kinga urugero muzanire imyenda yawe gira vuba. Sohoka rero gusangisha hanze ndakubwira agufata nkaho udashoboye. Arabatazi no kwambara tuzi no gukaraba tukavugana. Nuse birambonye haraniye icyagufashaho gutya. Kumfata nabi. Nusiga gukwicira imbeba se. Kumfata nabi zirayicaye. Nabirenze. Nta misego iri hariya mu nzu. Kuki udafashe umusego ngo wegame? Reka kurakara sibyo, reka kurakara. Yani ibintu bisanzwe umuntu mu bantu sibyo. Mwakomeze ko bitazongera. Reka nta n'icyabaye reka. Ubu uri muzima. Aha, turashize noneho. Akazi ndakabuza we. Mana wamanuka bwa kabiri ra. You get it? If you don't get it, forget about it. No. Kuzubu muza akazi kangira ko tujye no mu bintu biri seriye. Seriyeze uzi akazi kanjye mwa niba ugena atarateka. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi nkaba mbona umeze nkazo wagiye bakakogosha ndarara hano mpaka ndakubwira ngo ndaharara uranyirukanye hano nzi ntari ku rugo rwawe. Imana kozogumira zogumira uruko mubonye vitayimu Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Gumira rwajugumira ibyaha byawe. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. I like to do something for you and to ask you something.